Hello, CQ. This is W9WZE Chicago. Waruziko. Hari ikiremwa muntu ndetse igikundi kinini kiberaho mu buryo bwa buhumyi. Aba bameze nk'aboga mu nyanja rwagati. Inyanja twogamo. C'est une grande partie de l'argent qui est dans notre porte-monnaie que ça comporte dans le prochain mois. Afrika cyabushwe n'imitego mitindi y'ibihugu bikomeye. None uko niko gutanga isomo rihamye rya demokarasi? Inyanja twogamo. Ibihishwe muri politike z'ibihugu, mu bukungu, muri siyanse n'igisirikare, mu buvumbuzi bukorwa buri munsi, ibyinshi ni imigambi karundura mu guhindura imibereho y'ikiremwa muntu. Inyanja twogamo. Inkuru zicukumbuye imigambi minini y'ubutasi n'amabanga ameneka kubera kwitaranga kw'abashinzwe kuyarinda. Ubugizi bwa nabi n'iyicarubozo bikorerwa mu bwiru no kwangirika k'umubumbe dutuye ku mpamvu z'ubucuruzi. Byose bikurikire mu kiganiro Inyanja twogamo kuri Catch Radio hamwe na Gentil Gedeo. Muherutse kumva inkuru y'umukobwa wagiye hejuru y'inyubako yo kwa Makuza hano mu mujyi wa Kigali hanyuma ariyahura. Mwamuvuze byinshi ku buryo buri muntu wese wumvise inkuru yagize icyo abivugaho. Bamwe bati n'ubugwari. Nagende n'ubugwari nta mpamvu yo kwiyahura ubuzima Imana yaguhaye nk'impano. Abandi bati oya ariko n'ubutwari bwo kunyura ahakomeye mu guhunga ibibazo runaka. Kwiyahura ni ingingo itinyitse kuvugaho cyane mu muryango w'abantu, cyane yuko biganisha ku gupfa. Mu Rwanda si kenshi yumvikana impfu z'abantu benshi biyahuye, ariko nanone mujya muzumva. Gusa hari ibindi bihugu usanga bikabije. Icyo nakubwira ni uko kwiyahura atari ikintu umuntu ategura umunota umwe gusa ngo ahita abishyira mu bikorwa. Ni icyemezo umuntu adafata ahubutse, kuko ni icyemezo kimara igihe mu bwonko bw'umuntu uziyahura. Ubushake bwacyo bugenda buzamuka umunsi ku munsi. Bigenda gute kugira ngo umuntu wari inshuti yawe agere igihe yumva ahisemo gupfa yiyambuye ubuzima mbese yiyahure? Biterwa se koko n'urusobe rw'ibibazo umuntu abanyuzemo cyangwa se n'ubugwari nk'uko nabihereyeho hejuru kubavuze kuri wa mukobwa wiyahuye? Ni ibibazo by'urusobe umuntu yabuze uko akemura cyangwa n'ikindi gitandukanye nabyo? Hari icyo abahanga mu by'imitekerereze bavuga kuri ibi ngibi. Ikaze mu nyanja twogamo kuri uyu munsi, nitwa Gentil Gedeo Ntirenganya. Ntangira iki kiganiro naganiriye na muganga Albert Gakwaya. Yambwiye ko kwiyahura ari urugendo umuntu akora rimwe na rimwe akarukora wenyine, noneho igikorwa nyirizina cyo kwiyahura kikagaragara umunsi wa nyuma igihe wa muntu yafashe icyemezo nyine cyo kwiyahura, mugasanga yuriye ipironi cyangwa yoroshye mu mugezi cyangwa yagiye hejuru y'inzu arirekuragwa hasi arasandara. Umuntu ntashobora kubyuka ngo atekereze kwiyahura atarasanzwe yaragaragaje ibimenyetso biganisha kuri iyo nzira, ahubwo ashobora kubyuka agashyira mu bikorwa umugambi, umurimo wo kwiyahura atateguye, ahubwo umubiri we, umutwe we, imikorere ye yamuganishije. Kuko kwiyahura ni process, ni ibintu bigenda bibaho igihe kirekire. Icyo abantu babasha kumenya gusa ni ukumva ngo umuntu wo kwa runaka yasanzwe yiyahuye, ariko urugendo aba arumazemo iminsi. Igikorwa cya nyuma rwose twebwe nicyo tumenya, ari nayo mpamvu bitworohera gucura ubanza runaka ngo umuntu wiyahuye nta kigenda n'ububwa, abandi n'ubugwari, abandi bati ntabwo ariko yakagombye kubigenza. Mu Kinyarwanda hari ibyo abahanga mu mitekerereze bagenekereza bakabyita ngo imbamutima nyakibi. Iri jambo ntabwo ari igisobanuro cya nyacyo cy'ijambo ry'igifaransa ryitwa sentiment de culpabilité. Oya, ni isesengura ndimi twavuga ko rigenekereje, ariko ndabigusobanurira ku buryo ubyumva kurushaho. Mu muryango w'abantu hari ubwoko bw'abantu bahora bumva yuko barengana.
icyo bakorewe cyose cyangwa se ikibabayeho muri rusange mu biba ku bantu bose muri rusange, we ntabone ko ari ibintu bisanzwe byamubayeho. Wenda nubwo yabagize uruhare muri ibintu byamubayeho, ariko buri gihe akumva ameze nk'umuntu urengana. Aba ni bamwe. Abandi bakabije kurushaho n'aba bakurikira. Hari abantu bahora bumva yuko ikibi cyabaye bakigize mu ruhare. Reka mbahe urugero. Twese turi abana, iyo ababyeyi babazaga ngo ninde wari gase kuri ya sukari yari iri hano, umwana wese yahitaga amera nk'uwitarutsa cyacyo kuri gati sukari, kubera yuko ababyeyi babyanga kubi, hari n'igihe bari guhita bamukubita. Hari igihe rero muri urugo rugo byabaga bizwi yuko umwana runaka, tuvuge urugero umwana Gedeo, ari ukunda kuri gati sukari iyo badahari. Nubwo umwana yaba atarahari igihe iyo sukari yari gatwaga, cyangwa se binazwi neza yuko atari we wayirigase, baravugaga ngo ninde warigase isukari, abana bose bagahita bareba wa mwana bakenda kumuvuga mu izina. Umwana nawe agahita agira ubwoba akavuga ati ubwo ari gusanzwe uri gati isukari wasanga ningi yari giye wayirigase kandi atari we. Abahanga mu by'imitekerereze bavuga yuko ibiramutse biba kuri benshi nk'uyu mwana, yakwiremamo imitekerereze yo kumva yuko ahora ari we uri gati isukari buri munsi, ku buryo nubwo yabarengana isukari itari nahari wenda, ariko bashobora kumunka igitutu bakavuga ngo ninde warigase kuri isukari, umwana ati ni giye wayirigase. Iyi mitekerereze yo kumva yuko uhora ugira uruhare mu makosa runaka yabaye ni imitekerereze mibi, imwe yiswe imbamutima nyakibi, ari byo abahanga bita sentiment de culpabilité. Kumva ko umuntu ahora afite uruhare mu makosa yabaye cyangwa se agahozwa ku nkeke, abazwa uruhare rwe mu byangiritse kandi wenda nta ruhare yabigizemo, bishobora kuremamo umuntu umutima mubi, uko izo mbamutima zigenda zikura ku bwinshi, ashyirwaho ibyaha byinshi atakoze cyangwa we ubwe yishinja amakosa menshi atakoze, ni ibintu bibi bishobora kumukururira kwiyahura. Ariko ibi byose kugira ngo bibe, reka dutangire wenda ku buzima bwa mbere bw'umwana bagitwite na nyuma gato yuko ageze ku isi bamubyaye. Umuntu kuva mu nda ya nyina abafite ukuntu abanye nabe n'ababyeyi be cyangwa se n'umubyeyi we cyane cyane umutwite, bigatuma rero uwo muntu hari ibintu bigenda bimwiremamo, uko ingirangingo, uko inzungano, umubiri we ugenda ukura. Nuko iyo yavutse rero yageze hanze abakeneye ubufasha bwihuse, cyane cyane kimutunga, kimugaburira, aho ngaho akaba ari naho umuntu agenda akora icyo bita kwibanda ku wundi cyangwa se kugira umuntu umuntu afataho, ibyo twakwita attachment cyangwa atashuma, wa muntu akaza kugeraho akabura neza munani, bitangira kugenda bimwicira umutuzo n'umutekano yari yararemewe. Ni ukuvuga ngo rero wa muntu wa mutuzo we, wa mutekano we, utangiye kuzamo akaduruvayo, kakaduruvayo kagatangira kumutera umuhangayiko. Ni ukuvuga ngo rimwe na rimwe umuntu wa muntu ugomba kugwa icyo kunywa yabyibagirwa akagera gute, kandi umwana we ntaba byumva ntanasobanukirwa ko wenda hari ahantu bagiye, akagenda noneho yiremamo nyine ibintu by'inkeke bihoraho, ariko bikagabanya cyane cyane bikagabanya ikintu bita icyizere yigirira azigirira mu bihe bizaza. Ingingo yo kwiyahura ntuzigere uyisobanura mu ijambo rimwe gusa. Ntuzigere unacira urubanza ukoresheje ingingo imwe umuntu wiyahuye. Si byiza kwemeza ububi cyangwa se ubwiza bwo kwiyahura ukoresheje ijambo rimwe gusa, urugero rumwe gusa, ikintu kimwe, ahubwo n'urugendo rurerure rw'imitekerereze ruva mu gihe dushobora no kuba tutazi umuntu ari muto. Kuvuga ko umuntu runaka ubwo yiyahuye ari ikigwari cyangwa se ari intwari, nabyo si byo. Abahanga bishobora kubafata imyaka myinshi cyane biga ku buzima bw'umuntu wiyahuye cyangwa se bwashatse kwiyahura ariko ntibikunde. Muzumva hari abantu biyahura inshuro ya mbere bikanga, akiyahura inshuro ya kabiri bikanga, n'inshuro zindi nyinshi bikanga. Babyita exercice raté, no kuvuga ko agerageje kwiyahura ariko igikorwa ntikibe. Uwo wabigerageje ntibibe, so kuvuga ko igitekerezo cyo kwiyahura cyahagaze, ashobora kongera akagerageza izindi nshuro nyinshi, wenda ikibazo kikaba habikorera. Ari nayo mpamvu usanga abantu benshi batabarwa batarapfa. Iki gihe kingana gutya abantu bashobora gufata biga ku buzima bw'umuntu wagerageje kwiyahura cyangwa se wiyahuye, ni nacyo gihe cyakagombye gufatwa abantu bagerageza kuvura uwigeze kwiyahura cyangwa se umuntu bashaka ko ataziyahura.
ntabwo ubwira umuntu ngo ntukiyahure nibibi cyangwa se ngo wayasha wikwiyahura ibyo nububuga. Nuhura n'umuntu utangiye gutekereza ibyo kwiyahura, ntugahita umubwira ngo kubera icyo utekereza kwiyahura kandi ari ibintu bya nta kigenda. Wabuze iki kugira ngo wiyahure? Wumva nagufasha iki kugira ngo ubeho utiyahura? Ibyo ntawo bihure no kuvura habe na gato. Nigeze kukubwira yuko hari igihe umuntu agira ibyo twakwita amarangamutima nyakibi. Gutekereza yuko ibi byose byabaye ubifitemo uruhare, cyangwa se gutekereza yuko uhora urengana mu bintu byose bitandukanye bikubaho. Umuntu umeze gutyo rero ngo kenshi abagerageza gutanga byinshi no gukora byinshi ahonga rubanda, akora ibintu byinshi ameze nk'uwigura, ariko akabona ibyo rubanda bamukorera ntabwo bihuye na gatoya n'imbaraga yakoresheje abahonga kugira ngo bamutware neza cyangwa be kumurenganya. Iyo bimeze gutya biba ari bibi cyane kuri nyirubwite, kuko bituma aguma gutekereza yuko ibi bimubera iruhande ari we nyirabayazana wabyo byanze bikunze. Iyo bimeze gutyo, ubwonko bwacu nk'abantu butangira kurema igikorwa cyo kwisenya no gusenya umubiri muri rusange. Mu Gifaransa babyita autodestruction. Ni intangiriro yo kuba wumva yuko nta kintu maze na kimwe mu buzima, ndetse atari na ngombwa kuba uri aho ngaho. Kuba wumva yuko atari ngombwa kuba uriho cyangwa kuba uriho ntacyo bimaze, iyo ni intangiriro y'urugendo rwo gutangira kwisenya. Kwisenya nabyo ni urugendo rurerure utashobora kumenya naho umuntu yarutangiriye, ariko byose nkuko nabikubwiye bihera ku mezi ya mbere utwite cyangwa se umuryango wakwakiriye igihe wavukaga. Abiga iby'imitekerereze bemera ko umuntu nyamuntu agira imbaraga zihoraho. Abiga iby'imitekerereze bemera yuko ubundi umuntu nyamuntu aremanwe imbaraga zihoraho zo kumufasha guhora yiyubaka buri munsi no kubyuka yaguye. Iyo ugeze mu kibazo kenshi wumva ucitse intege, ibyo birasanzwe, ariko hari izindi mbaraga wumva zikubwiye ngo wicike intege, ongera ukomeze, komeza uhangane, birashoboka uyu munsi wenda byanze, ariko ongera ugerageze. Umuntu ufite ubumuntu bwuzuye izo mbaraga wese arazigendana. Iyo ukoze agashinga kagahomba kenshi ucika intege, yego birumvikana, ariko kumva imbaraga zikubwira ngo ongera ushaka agashoro gatoya ugerageze uhindure isoko wenda bizakunda. Izi imbaraga zidusunika kongera kugerageza ibintu bwa kabiri kandi ubwa mbere twari twatsinzwe ni ikimenyetso cy'uko tutarasenyuka burundu. Umuntu uri mu rugendo rwo kwisenya cyangwa se watangiye gusenyuka, icya mbere kimubaho ni ugutakaza za mbaraga twavuze, zimwe zongera zikakubwira ngo ongera ugerageze, ubuzima birashoboka, ahubwo ukumva ko utsinzwe birarangiye. Izo mbaraga zidusubiza mu guhangana, mu Gifaransa bazita pression. Umuntu muzima agomba kugira pression, ni imbaraga nsubiza buzima zihora zigushyira ku gitutu ngo ongera ugerageze, hangana. Wenda uyu munsi nuhangana waboneje uzaririmba intsinzi. Ubwo ni ukuvuga ko iyo pression itangiye kugenda hahita haza depression. Nibwo mva bavuga ngo umuntu runaka ya deprimia yatangiye kubura imbaraga zimubwira ngo ongera ukomeze. Depression ni ukuvuga kubura za mbaraga nsubiza buzima. Ari nabwo umuntu agaragaza ibimenyetso byinshi bitandukanye, haraho bigera ibitwita depression cyangwa se kubura imbaraga nsubiza buzima, noneho bikagushorera mu nzira yo kuzagera kukiyambura ubuzima. Ubwo mwabyumvise ko kwisenya noneho biba byatangiye gufata umurongo. Ikintu kiza kikongera kikaba igitonyanga cy'umurengera mu ndobo yuzuye amazi. Ukuvuga ngo ntabwo umuntu ashobora kwifata ngo umuntu aranyanze gusa ngo bigire, haba hari ibyo bita des antecedents umuntu aba yaragiye agaragaza, ndetse n'ibyo aba yaragiye atsikamira, ndetse n'ibyo aba yaragiye ahisha, kuko abantu benshi bazi ko depression ari ukugenda ukajunjama, ntabwo ari ukujunjama gusa, ari n'ugenda akagira agitation akaganira ibintu byinshi akavuga ibintu byinshi agashaka amasomo ku bintu byinshi bigerekeranye n'ibimuvura n'ibigera gute, ariko ugasanga finalement icya kindi kibimutera izamba mutima z'inyaki bizasatema de culpabilité yewangu wase de base byagiye byiyungikanya bikiyungikanya, noneho bikaza gukurikirana, noneho ukaza kugera ubwo habaho icyo bita gusandaza za ngufu twigiramo zo kubyuka, tugahora duhangana n'ubuzima, ikidukubise tukeguka, ikidukubise tukeguka, noneho rero umuntu akajya muri ya nzira yo kubura pression muri twebwe, ya kwa kubura pression bikaba ikivumbikisho nyine muri ya depression, bikaba ikivumbikisho nyine muri yango wasa na anxiety, bikaza nyine bikaba byinshi. Nicyo kigaragara umubiri ufata ibya bitekerezo, navuze mvuga bisa nkaho bikora komporo
ikuganisha kwiyica imigambi aho kugira ngo igukure aho ngaho cyangwa wubake cyangwa utegure ejo hazaza wowe ukajya wikorera ukajya nawe biragutungura kenshi na kenshi ushaka kwiyahura mu maitude menshi yagiye abaho ndetse n'abazabaje muri za tretoma akenshi nicyo kintu cya mbere nawe bavuga ati giye ntungurwa iteka ryose cyangwa se abamaze gukira abamaze kujya ntungurwa iteka ryose no kubona giye ubwanjye muri giye harama amajwi abambwira ngo ngire gutya. Kwisenya biganisha ku kwiyambura ubuzima bigira ibimenyetso biziguye ariko nanone si musiga kuri umuntu ugenda ugaragaza ibimenyetso ubwe abashobora kwiyambura ubuzima byanze bikunze bitari byako kanya ariko ahubwo uko umuntu agenda afata ibimusenya buri munsi bikazagero bikamusenya burundu. Hari abantu bahitamo kutiyahura ako kanya kwisenya kwabo bakabikoresha ubundi buryo bitari ukurira ipironi cyangwa kwishyira mu mugezi ahubwo agafata ibintu runaka bigenda bisenya umubiri we buri munsi n'ubuzima bugasenyuka burundu. Akoresheje ingero muganga Albert Gakwazo bere by'imitekerereze y'abantu abisobanura muri ubu buryo. Hari uburyo butari bwihuse bwa bundi bwo gukora ibintu byo gukora kwitwara nabi, gutinyuka, kujya nk'ahantu uzi neza ushobora guhura n'ingorane zishobora kugutwara ubuzima. Ibyo ngibyo ni ibintu twakwita indirect bigenda gahoro gahoro. Urumva nko kujya uzi neza ko hari nk'abantu hariya bindaya uzi neza ko ushobora kuba ku ndwara ishobora kuzakwica mu gihe kizakurikiraho, ugatinyuka umubiri wawe ukawujyana nk'aho ngaho utabuze umuntu w'umukobwa cyangwa usanzwe n'ufite n'umukobwa, ibikuri mutazi bikajya bikuganisha muri izo nzira zikujyana nk'aho ngaho. Si n'ibyo gusa, hari n'abandi bajya gukoresha ibiyobyabwenge mu buryo butandukanye cyangwa se bihindura imikorere isanzwe y'umutwe birimo n'inzoga, birimo n'amatabi ndetse na bya bindi byose bikorwa mu maraboratwari. Ibyo byose kumvura bikeneye ku kigero gituma ugomba bigufasha bena nko gusinzira bikagira icyo bisinziriza muri wowe gihora kikubyukamo gihora kikubwira ibi cyangwa nko gutinyuka guhangana n'ubutegetsi ukajya kuvugira ahantu ibintu ziko bibujijwe n'amategeko ugahangana nayo ukazahura n'ubuzima bushobora gutuma noneho ufata icyemezo cyo kuzikuraho ubuzima. Kuko rimwe na rimwe abantu benshi ntibihanganira gereza ndetse n'ibibera muri za gereza, kuko hari igihe usanga hari ibyo ukorerwa binyuranye n'amahame y'ibyo wemera, ugasanga noneho biganishije mu kuzatuma ufata icyemezo cyo kwikuraho ubuzima. Ibyo ngibyo byose ni uburyo buri indirect bwo kwikuraho ubuzima bwo kwisenyura. Kwiyahura ni ikibazo gikomeye kandi ku isi yose. Muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika hari ikigo cyitwa National Suicide Prevention Lifeline, ikigo cy'igihugu gishinzwe gukumira kwiyahura kikanakora ubushakashatsi ku buzima bw'abantu bakekwaho indwara zo mu mutwe. Ubushakashatsi bw'icyo kigo muri 2017 bwagaragaje yuko muri Amerika icyorezo cyo kwiyahura ari nimero ya kabiri mu bintu bikomeye cyane bitana urubyiruko ruri hagati y'imyaka 10 na 34. Muri rusange kwiyahura biri ku mwanya wa 10 mu bintu byahitanye abaturage bo muri Amerika 2017. Muri uyu mwaka Abanyamerika 48,000 biyambuye ubuzima, naho umuntu umwe apfa yiyambuye ubuzima buri masegonda 11 ku butaka bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika. 10% by'urubyiruko rw'Abanyamerika bagira ibitekerezo biremereye byo kwiyahura, umubare ntabwo ari muto, kandi benshi bagira ibitekerezo byo kwiyahura babigeraho. Ni urubyiruko rungana n'10%. Gusa hari ikintu gishobora kugutangaza muri iyi nyigo. Ikigaragaza yuko kwiyahura ari uburwayi ubwabyo, nko muri Amerika hari umubare munini w'abantu biyahura kubera gutinya ko bazaraswa ku mihanda. Ukibwira uti sinshoboye ko umuntu runaka ugenda n'imbunda cyangwa se umupolisi wa Leta azandasira ku muhanda, reka niyahure hakiri kare, ibyo bitarambaho. Aba ni benshi. Ni bya bindi nakubwiye yuko iyo wamaze gutangira inzira yo kwisenya birangira wisenye ukiya ku buzima inzira byacamo yose. Akenshi abantu bakanabona yuko icyo watinyaga giciriritse cyane. Nyamara ntabwo ari ikibazo cy'icyo utinya, ahubwo ni ikibazo cy'inzira winjiyemo cyo gutekereza yuko ubuzima atari ngombwa kuba ufite ako kanya
cyangwa se gutekereza yuko bitari ngombwa yukubaho ushaka gusinziriza icyo bita agahinda gakomeye ugashaka gukoresha bya bihindura mikorere isanzwe y'umutwe gutwara binyabiziga umeze nk'uwacanganyikiwe kubwi imyitwarire y'imyiyahuzi kuba umuntu w'ikihebe wica amategeko ndetse hakabaho rero n'ibindi byinshi cyane cyane bituruka muri bwa bwana bw'umuntu kuba warahemukiwe warakoreye ibyamfarambi ahangana avuga gufatwa ku ngufu nk'urakana cyangwa se gukorerwa ibyamfarambi nyine ndetse cyangwa se gukoreshwa imibonano mu muryango umwe icyo gihe aguhindurira inzira y'imitekerereze n'ibiturukanye n'abantu bafite ububabare hari abantu bagira icyo bita za anxiété généralisé bizikunda kuzamo des troubles de stress post-traumatique cyangwa post-traumatic stress disorder ni ihungabana ryaturutse ku nzira mbi y'ubuzima wacishijwemo n'amateka cyangwa se wacishijwemo n'abantu cyangwa se wacishijwemo n'umuntu mwabanaga ukajya wafronta iteka ryose rimwe na rimwe mu buzima urupfu ikintu kigiye kugutwara ubuzima depression ihantu ibera mbi haba umuntu akwanze umukobwa cyangwa umuhungu haba muri day isanzwe wapfushije umuntu haba mu kudakora ibyo ushinzwe haba mu gukora ibyo ushinzwe ukabikora mu gice cya kabiri haba mu gufatwa nabi mu kazi depression iranga ikaze igahera ku icyo bita deprime ikazagera ubwo ihinduka depression ikaba depression majeure hashobora kubaho depression majeure active agité no kuvuga ngo umuntu ukaba waradeprimye ariko udashaka kugira kuvuga ngo rero kudeprima ni iki ni ubundi muntu kugira ngo ugere ku ntego zawe zose uba ufite ikintu bita dose ya stress iyo dose ya stress igufasha gukanguka kugira vigilance kubasha kugira gukora ibintu kugira ngo birangirize igihe wahawe bikagusaba kugira agapression mu mutwe ni ukuvuga ngo iyo bitagenze neza hari abo pression ishiramo ya pression yagusukumaga ngo ujye gukora ugatangira no gukora ibintu byose ku rwego rwa rarande ugatangira no gukora ibintu byose uhunga abantu ucika mu bantu wiyanga wisuzugura kuko buri muntu uwo ari wese agira utujambo tumubwira uti ubundi umbere w'iki ubundi ubu ngubu ibibazo ndimo nafashwa no kwitaba Imana ibyo bijambo rero bitangira kuza cyane iyo uri muri cyagihe udafite pression igusaba gukoresha ubushobozi bwose ngo uzamuke ushireho ingufu ugende uve mu ngorane nzima mu bice bya nyuma byo gucika intege ku bantu bamwe na bamwe bageze mu gihe cya nyuma cyo kwiyambura ubuzima hari aho usanga umuntu aba mu yindi si itandukanye cyane n'iyo dusanzwe tuzi ko yakagombye kuba abamo kandi guhuza izo si zombi biramukomerera cyane icyo gihe wa muntu atangira kugenda asa n'uwiganiriza mu muhanda muzababona yihi ibitekerezo ariko umeze nk'uwihi ibitekerezo akaba nanone ahanganye n'uri kuburana na bya bitekerezo bigeraho mu muntu umwe hakaba impaka umwe adashaka gutsindwa n'undi adashaka gutsindwa n'abantu babiri mwisebyiri zitandukanye bahuriye mu muntu umwe ubundi kugenda umuntu yivugisha mu muhanda bikageraho bikaba nk'indwara ni ikimenyetso kinini kandi kigaragaza urwego umuntu agezeho arwara indwara ishobora kumuganisha kwiyahura hari ikintu bita derire rero mujya mubona ku bantu barwaye bo mu mutwe bagenda biganiriza mu muhanda bajya bagira ngo bahuze ibyo barimo kubamo kuko bafitemo isi yabo n'isi barimo bakandagiyemo bagendamo ni ukuvuga ngo rero n'interpretation y'ibyo barimo kubona n'ibyo barimo nibyo rero niho rero hatangira no kuvuga ati ariko ibintu uko mbona ntabihuza ntabigira gute wa igira gutya kandi hari akantu kaba karabiteye hari akantu gatoya kaba karagiye kagahindura isura bitewe n'uko nanone wagiye umera ndetse n'uko ibintu byagiye bibaho igihe wagiye ubicukiranya noneho bikagera bikakurusha intege za ntege zo kuri ziriya zo kongera guhaguruka wakubiswe zikabura ukagenda ukemera ukagana muri ya nzira icika intege igendera kuri ritime igabanyije hari imyitwarire idasanzwe ushobora kubona ku muntu ukumva umuketsa amababa ukavuga uti uko byarangira kose birashoboka ko uyu muntu yakwiyahura ariko mu bundi buryo umuntu wamaze kugera mu murongo wo kwisenya umuganisha mu kwiyahura usanga akunda gufata abantu biyahuye nk'abantu b'intwari
ndetse bamwe muri abo ngaba bakabafata nk'icyitegererezo agaragaza yuko nawe ashobora kuziyahura igihe runaka kugira ngo anyure muri iyo nzira intwari ze zanyuzemo. Kumva umuntu utinyuka kuvuga yuko ntacyo bitwaye kwiyahura akiyambura ubuzima kandi akabivuga kenshi ni ikimenyetso gikomeye cy'uko umuntu yarangije kugera ahantu kure kandi habi. Guhindura imyitwarire ugasanga umuntu ntakibasha kwitaho kandi yari umuntu usanzwe uzi yuko bamwita umusirimu ariko nyuma ukaza gusanga ibyo kwambara ntacyo bimubwiye akazi n'urwunguko nta kintu bivuze ku muntu hauza ari umuntu w'umunyamurava. Byose ni ibimenyetso by'uko umuntu ageze ahantu habi cyane burya abashobora gufata n'umugambi wo kwiyahura. Hari ikindi abantu bakinisha kandi kibakuri benshi. Hari abantu benshi babura ibitotsi kandi nta yindi mpamvu y'uburwayi bafite bushobora kumubuza ibitotsi. Ibitotsi bikabura mu buzima bwe bwose ugasanga ijoro ryose ari maso yifitiye ibitekerezo byagiye ahantu kure cyane. Suko ari gutekereza imishinga runaka ishobora kumubyarira inyungu hanyuma ikamutera kudasinzira. Niyo umuntu asinziriye arota abantu bapfuye, roho ye igahura na roho nyinshi z'abantu bapfuye kandi abenshi ugasanga n'abantu bapfuye bazize ibintu bibi. Hari n'abantu bahita batinya gusinzira kubera iyo mpamvu kugira ngo atarota ibintu bibi cyangwa akarota iminyaku. Mu by'imitekerezo yo mu mutwe ahangaha rwose urimo usatira ibihe byawe bya nyuma byo kwiyahura. Ni ibintu biba bishoboka cyane. Kwiyahura rero biva mu ruhererekane rw'amakuru menshi aba mu bwonko bwacu ayo twakire tubishaka cyangwa ayo twakiriye tutabishaka. Abahanga bemeza yuko amakuru yose twakira atari ko tuyagira mu ruhare, nta nubwo ariko amakuru yose twakira tuba tubishaka kuyakira kandi ayo twakira tubishaka nayo twakira tutabishaka agira uruhare n'ingaruka zigaragara mu myitwarire yacu ya buri munsi akanagira uruhare mu mahitamo dukora. Amwe mu mahitamo dukora niyo ashobora kudukururira kwiyambura ubuzima rimwe na rimwe. Iyo tuvuga la conscience cyangwa inconscience ni ukuvuga ngo ibyo tuzi biturimo cyangwa se dushoboye cyangwa se dushobora no kuvuga tubikontorora cyangwa se n'ibindi byizana bigatuma dukora ikintu tutigeze dutekerezaho ariko tutanifuza uko biba byaragiye bitwinjiramo na abashakashatsi mu buzima bwa muntu cyangwa se mu miterere ya muntu cyangwa se muri medicine cyangwa mu mitekerereze no mu bintu byose cyagaragaye nuko amakuru atwinjiramo tutabishaka. Hari atwinjiramo tutabishaka, harimo nayo twiga tukamenyereza tukabimenyera tukanayifata mu mutwe hakoresheje icyo bita reinforcement, ariko hakaba n'ibindi byitwinjiramo nko kugenda gutwara igari kugira ngo ni ibintu byuka ugasanga urabizi ururimi ugasanga ugenda gahoro gahoro bigenda byinjiza muri wowe bikajya mu bubiko bwacu bwo mu mutwe. N'amakulere n'impumuro n'ibintu ibyo ari byose tugenda tubibika mu bubiko bwacu, ikiguteye ubwoba kikagenda kikibika, iki wowe ukajya uhura iteka ryose ugipfukirana ngo utazakibuka, icyaguteye isoni ukayahura igiteka ryose ugipfukirana ngo utazakibuka. Ibyo rero upfukirana uruhori urwana no guhisha nibyo biteka ryose bihora bikorera munsi ya bya bindi wowe ubushaka gukontrola. Gufata icyemezo cyo kwiyahura ukagenda rwose ugaragara nk'udatinya umuntu n'umwe cyangwa se udatinya urupfu na gatoya ukishora mu rupfu ubibona ni icyemezo umuntu afata nyuma yo kugenda uru rugendo rwose nakubwiye maze kugusobanurira hejuru. Ariko nanone hari abantu bemera gufashwa iyo bakiri ku rwego rwo hasi. Abenshi usanga banemera yuko ubuzima bwari butangiye kubatsinda, noneho bagakenera umuntu baganiriza ayibutsa yuko ubuzima ari bwiza, ko imbere hari ibintu byiza, ko ari umuntu ufite akamaro. Gusa ariko hari n'abahisha cyane uko biyumva mu buryo bwose bagaceceka ntibagaragaza ikintu na kimwe, kandi buri munsi ukabona ibimenyetso biragenda bikura. Ndabashimiye cyane kuri iki kiganiro twagiranye mwese. Ndanashimira cyane muganga Albert Gakwaya kimwe n'abandi bose mwagiye mu mpibitekerezo. Nitwa Jean-Tige Deo Ntirenganya. Ushaka ko ngufasha kubijyanye no gukora icyegeranyo cyangwa si inkuru mbara nkuru, wanyandikira kuri umwe mu mbuga nkoranyambaga zanjye. Nitwa Jean-Tige Deo Ntirenganya hose kuri Facebook na Instagram, cyangwa se ukampa email kuri inyanjatwogamo@gmail.com. Mugire ibihe byiza. Hello CQ, this is W9WZE Chicago. Waruzi ko hari ikiremwa muntu ndetse igikundi kinini kiberaho mu buryo bwa buhumyi. Aba bameze nk'aboga mu nyanja rwagati. Inyanja twogamo. C'est une grande partie de l'argent qui est dans notre porte-monnaie que ça comporte dans le prochain mois.
Afrika iracyabujwe n'imitego mitindi y'ibihugu bikomeye. None uko niko gutanga isomo rihamye rya demokarasi? Inyanja twogamo. Ibihishwe muri politike z'ibihugu, mu bukungu, muri siyanse n'igisirikare, mu buvumbuzi bukorwa buri munsi, ibyinshi ni imigambi karundura mu guhindura imibereho y'ikiremwa muntu. Inyanja twogamo. Inkuru zicukumbuye imigambi minini y'ubutasi n'amabanga ameneka kubera kwitaranga kw'abashinzwe kuyarinda. Ubugizi bwa nabi n'iyicarubozo bikorerwa mu bwiru no kwangirika k'umubumbe dutuye ku mpamvu z'ubucuruzi. Byose bikurikire mu kiganiro Inyanja twogamo kuri Catch Radio hamwe na Gentil Gedeon.